Mana yanjye koko, Mana ko gusenga koko, reba gusa imyaka ingana gutya yose, Mana yanjye, imyaka yose ngo zinabatsembeza ubufaranga bungana gutya, Mana naba narakoze iki koko, kunyuza muri ubu buzima, utu dufaranga ko, Mana yanjye, kunyuza muri ubu buzima kuko Mana, kumura cyane, kuki wemeraga korera amafaranga agarutse atanagira icyo amara koko, Imana mbona umuceri n'umwana, utarakura n'umunyu Mana, kuki unyuze muri ubu buzima, alo, mwari muri aho, ni umuntu umurera, mwe kubiruka, nyamuneka mwaba mubabariye ko udashaka amafaranga nkayabahiriza, nyamuneka mwaba mubabariye ko mureke kumwirukana basi akora ikizamini, ye tubabariye ndagushakira amafaranga yawe muri ibyo minsi nyamuneka, ndakwinginze nyamuneka, wambabariye kuko ndabashakira amafaranga abiri zanyu nkayibahereza, none se mwagize ikigomwe ko gakora examen n'umunsi ko nzanabonye amafaranga, mwambabariye koko, ndakwinginze nyamuneka mfasha, mu minsi mikeya ndabona ngo mbonye amafaranga, alo, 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 ariko Mana yanjye koko, Mana yanjye, twagukoze iki Mana yanjye, Mana ngire ko narize koko, none murumuna wanjye koko aratashye, Mana twagukoze iki, Mana nagukoze iki koko, ariko Mana gitare, Mana kuki uhereza umuntu ibya mirenge, ugafata undi muntu ukanamwima na duke two kujya Mana,
ariko Mana we, akabura n'urwara rwo kwishimisha. Imana kuko tunyuze muri ibi bigeragezo, Imana twacumuye, Imana ko twakugandukiye tukirinda ibyaha, ujye utunyuza muri ibi bigeragezo Mana. Joe bimeze bite se? Shameze neza. Wese umeze ute? Ni sawa. Ni amahoro? Ni amahoro. Ndabona ukeye umeze neza. Yego sha. Umva none se Sawa. ngombuye gusohoka maze Nibyo. tuzasohokera Tuzasohokere kuri Muhazi. kuri Muhazi. Ko ndumva ahandi hose twarahagiye. Uzi ko ari byo? Ushaka kuri Muhazi ndanahakumbuye. Sibyo se? Shange imirimo ya hano igiye no kuzanyica. Ngaho gukoropa, ngaho guteka, ngaho gufura, ngaho koza ibintu. Ubu se ukora iki? Nkora iki? Utwombo tubiri wogeje nawe reka. Oya se uba wogeje ibihe? Njyewe ko mbyoza byose nkabikora, uba wogeje ibihe? Iriya mire tuba dutekeye nabi, icyayi cyashiririye. Gituma utabirya se? Wagiye ubireka nkabikora. Wajya ubiteka se bikareka gushirira? Wagiye ubireka nkabikora. Cyangwa uzi ko ntabyo nzi. Wamwamvunishije, wajya umfasha koko? Mukuru wacu ntadushakira umuntu wo gufura, gukoropa ntibabikora. Se hari ikintu ukora? Ese niba afura akanakoropa ibisigaye n'indi ubikora sinjye? Uzareke njye mbikora. Waba unanduhuye. Uzareke njye mbikora. Njye biranamvuna. Umva njyewe ngiye no kujya mbihorera pe, kuko ibi sinabivamo. Koko na Eline naza ndabimubwira. Ubu buri wese agiye kujya afata igikombe ari bunyweremo, yamaze no kunyweramo akiyogereza. Niba ari isahani yaririyeho ayiyogereza. Sha byo sinabi ninjye ubatetesha. Ariko se ubundi iyo mbona uvuga ko ntayo mbona. Iki? Ntabyo wabibona uteze. Ko uba wibereye aho wasamye, ngiye imirimo iri kunyica. Ntabyo mbona pe. Sharekera aho ngaho. Ntabyo uzi. Joe. Oui. Harya ngo uravunika? Muse simvunika ntubibona? Reba nk'ubu ngubu niho ukibyukira, ibintu byose usanze nabikoze. Se basi ntunangirira impuhwe. Joe mwana wa mama. Mba navuye ku ishuri naniwe cyane. Ibyo byo ku ishuri se bihuriye hehe n'imirimo yo mu rugo? Kuzikunda ngiye mvunika? Kwiga biravuna. Ntabwo bivuna. Ntuba wiyicariye se? Ntabwo bivuna rwose. Gusa ndumva nkumbuye gusohoka. Hari umushuti wanjye mfite umva. Mbwira. Yambwiye ko azangiriza amafaranga. Vugisha muri iriya weekend nzakugira neza. Yewe ariko nakwishima, ariko nubwo bimeze gutyo umva Eline tugomba kumubwira akashaka umukozi. Ndaza kumubwira mu kanya nabyuka agiye kujya mu kazi. Ndaza kumubwira ako kantu uranyibukije, ubona umwanya wo kuruhuka. Cyane. Yego ndaza kumubwira. Mubwire pe nanjye biramfashirega, kuko urabona kubera ko nta mukozi dufite nta n'imbaraga yanabishyiramo kubera mba mpari. Nawe ariko wari umaze kwitetesha, ariko ndaza kubwira sister dushakira umukozi. Ngo pe umubwire. Ariko se ubundi kuba witetesheje ubu twombo tungahe wogeje wowe? Nawe utwombo tungahe se? Nta kundi ariko basi umubwire. Ariko ndumva ufite itiyo kumva. Ndaza kumubwira ko banza aje. Welcome. Tumeze neza. Namwe Imana yanjye umva. Abakobwa bangana namwe muba mwabyutse mwicaye. Twakoze se? Nta kintu muba mwakora. Sinjye mba ninaniriwe pe. Shangiye mba nakoze pe, kereka Sonia niwe utaba. Mba ninaniriwe mva ku ishuri naniwe. Ngiye mba nakoze ngo aba yavuye ku ishuri ngo ananiwe ngo ibiki. Mba naniwe cyane. Nzajya mbura njyenyine. Abakobwa bangana namwe ni ukubyuka mwicaye
nta n'uwakwibwiriza ngo ateke icyayi. njye mba nakoze pe ahubwo Sonia niwe uzavuga ngo avuye ku ishuri ananiwe igihe cyose imirimo ya hano yose n'icyo ujya uyikora njyenyine Ubuse wowe wakoze iki buriya? yego nogeje ibyombo nakoropye nameshe isubize ukuntu mva ku ishuri naniwe ananiwe cyane pe njye ntacyo nakora wese unaniwe ntacyo nakora ishuri rwose uba wiyicariye cyo wagiye mureka guteta cyane ko mukabije. Ubu ngubu wananiwe, uba uvuye ku ishuri wananiwe. mba mvuye ku ishuri ninaniwe. mwese ko uzi ukarya uzi ko wenda wabiteye urashaka kujya ubinyema ibyo nawe ujya uza nawe uteye Yawe, murasekeje kabisa. None se ubwo ngubwo mbese uba wavuye ku ishuri wananiwe, umva mwicaye none se kwicara gutya birabamarira iki? Ntabwo murarya? ariko nyine Sonia nawe najya mfasha ugategereje ngo abe ari njye ujya guteka ngo ukore ibintu byose njye ntabwo nagufasha rwose ahubwo si ntisabire akantu bazadushakira umukozi akajya afasha Akaza agakora iki? akajya mfasha imirimo ese ubwo njyewe najya mbora nkora njyenyine Buriya muba mushaka umukozi wo gukora iki koko? nko kujya afasha Jojo birega ngo aravunika imirimo yose njya Nise wagiye umufasha uba uri gukora iki? Mu gihe watashye wagiye umufasha buriya ubwo butesi wamwihaye n'ubutesi nyabaki. Ntabwo njya mbazanira umuntu wo kumesa, hari ubwo mumesa. urabizi njye ntabwo najya mu gikoni Gukoropa gusa no kurya, mbese ni ukuvuga ngo no kurya nzabashakira n'umukozi wo kujya abagaburira, ahubwo nibyo ndi kubona. njye nzajya njya gusa ariko ntabwo nzajya njya mu gikoni Oya, uzajya urya gusa se kubera iki mba nakoresheje umutwe cyane reka ndi ku ishuri mbese uba wakoreshe ariko ku Ahubwo- ishuri babigisha no kurya gusa. si uzadushakira umukozi Sha, ubu ngubu ureba nk'ubu ngubu se noneho ubu murarya byagenze gute? nawe ajye kubiteka uzi ko Soni noneho uyu munsi aba ari wowe ukora akazi kose, ntago Joyce azajya akora imirimo ya hano yose wenyine ngo uraje uvuye ku ishuri ugiye kujya gusa ntumufashe. uri kumva njye ntabwo nashobora Ushaka umukozi yego ahubwo si ubundi ntibyaba ari byiza tuzabitekerezaho. dushakiye umukozi Uzabitekerezaho. Soni genda ahubwo ujye kunzanira mashine nayiraje hariya kunyuza muri salamanje yaraye nyicometse. joy wajyayo wagera ku bunebwe joy jyaho ndakubwira akantu keza shaka Hehe ushaho uri ikinebwe marangi, ibintu byose ni Sonia. komeza genda sha urajya mu kazi uyu munsi Washakaga? ndashaka amafaranga yo kwisukisha Shaka amafaranga yo kwisukisha. Joyce uba wakoze akazi kose wenyine nta nubwo ibyo ngibyo aba ari kubimbwira. Wowe urananyibwiriye ngo uzajya urya gusa nurangiza ujye ku ishuri, erega ariko ni nawe ushaka amafaranga yo kwisukisha. jojo aracyari umwana njye ngomba kugenda mu nzira bakambona neza bakabona igisuko cyiza Bakabona umaze iki? bakambona ko ndi mwiza nyine mfite igisuko cyiza ngaragaye neza Ibintu byose uba wabihoriye Joyce, ndagutuma nawe ugatuma Joyce. yarayifunguye Nta kibazo. Reka buryo. numvise ibintu mwe muri kuvuga ngo ushaka amafaranga yo kwisukisha nanjye murayampa ariko jo wajya ureka kumviriza nabyumvishe ubundi se wowe barayaguba wakoze iki ko nabwiraga si icyifuzo cyanjye wajya ureka kumviriza wowe ushaka n'uriya muntu undi se aba yakoze iki sinyibwirira data Ushaka amafaranga ushaka angahe se ubundi?
ndashaka 50,000. Mirongo Usaba itanu make yose. usaba make Okay, nimuyagumane. Amafaranga yanyu muyagumane niba muyanyemye. bayagumane se ubundi wowe baraguha amafaranga yo kwisukisha wakoze iki utaramenya gufasha undi mwana umuntu aranagutuma ugatuma ndagutuma ugenzanire mashine ngo Joyce najyeyo Reba ukuntu ari ubwo buriya akanebwe. amafaranga ndayaha Urakanebwe. Joyce kubera ko Ntibayaguhe. nanjye ubwanjye maze kubyibonera ndabibonye kutajya umufasha Ayo mafaranga yanyu muyagumane n'ubundi mfite sheri wanjye wavuye hanze bagiye kunsohokana zanansukisha. Ubwo bufaranga bwanyu mubugumane. aho nsenda asanga umushere wawe Rero sister reba ukuntu Sonia yaba yivumbuye nta n'ikintu aba yakoze. Nanjye ubu ngiye kujya mbihorera. Reba ukuntu nirirwa nirukanga inzu, ngaho nagiye mu byumba, ngaho nagiye muri salo gukora amasuku n'aho mwaririye hose. Nanjye ngiye kujya mbihorera. Sonia mwihorere Joyce ahubwo buriya ndi kubona ari amafaranga ariko akari nawe ndi buyahe kubera ko we nta n'icyo aba yakoze Ariko rero sister niyo wampariye amafaranga ubundi ndi bizakuraho kunshakira umukozi kuko n'ubundi ari amafaranga se yakuraho imbaraga mba natakaje. ubundi ubwo burivunika bingana ikira Nawe ibaza ibyo imirimo ya hano mu wavuga rugo yose ni njyewe uyikora. Ntabwo ibyo nazabivamo njyewe. Undi se amafaranga yakuraho umunaniro mba mfite. ni umurenge sha ibi data rero n'urandurode ndamubwira ngo kira byose ko nagiye kureba umukecuru halo niko sha bimeze bite gutari ku mafaranga yanjye wowe mbwira ko utari kunyishyura amafaranga yanjye bimeze bite inzu nazubatse ngo ujye uzigaramyemo ubu utanyishyura ni ukuvuga ati yamaze iminsi idahari ariko hari ahantu nayo ndabona ibiceri nka nyuma y'icyumweru yakwishyura pe ihangane pe nyuma y'icyumweru bikize icyo cyumweru ushobora gukemura uri hasi wowe icyo cyumweru ukimara uryamye hasi ntabwo ngewe wumvire mu nzu mbishakira abazibamo banyishyura nanjye mbona amafaranga ubundi azajya ugende neza uzajya uhora umbwira se byawe by'imikofi bitaragera ibyo wabimbwira ntabwo nabyumva nkeneye amafaranga rega urabizi ko maze iminsi hari utubazo nari ndimo ariko urabizi najyaga guha amafaranga neza pe girira impuhwe nibuze umereze basigereza icyumweru kimwe zigera mu munani uraryoshya aho nzabona n'iya cumi na kangahe ntabwo nabyemera ugomba kumvira mu nzu nkashyiramo abashoboye kunyishyura ndakwinginze pe ndi mu bihe binkomereye pe ndagusabye fasha nibuze ngiye umva maze nkubwire ibyo bihe byawe bigukomereye bitajya birangira ntabwo ngewe ibyo ntashobora kubyumva uri kumva ntabwo ari ngeze uzajya kureba n'abandi bibwira nabo bikoreye iyo mitwaro iyo mitwaro sinjya ndahora nyikoreye ngewe ugomba kwishyura zubatse none urakinaze ndajyahe kuko nta hantu mfite ho kujya ushaka kugenda urebe niyo ujya ahandi rero mvire mu nzu reba njya gukodesha amazu ahita n'ibintu barubaka ariko njye ntabwo ari igihe wajya uhora wikorera bari n'ikibazo bizira ibihumbi 60 wenda abona utari umuntu wo kuyabona rero ugomba kunyishyura amafaranga yanjye nabi cyangwa se ushobora nkagushyira hanze ariko serandura wambabariye kuko icyumweru kimwe
ntabwo nzabarenzaho ntabe n'umuntu umwe nzarenza kuri icyo cyumweru ugomba gukimara uryama hanze. baba we banagira ibyo ndabigenza ati isi yikaragiyeho we icyo bibazo we abantu bakobwa nabo mana baba bajagaraye umva nazabakorera iki koko ukuntu baba bajagaraye ngo hasi gushyira ibintu ku murongo mana Joyce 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 karame ngwino hano bimeze bite se tumeze neza ariko ko muba mubyutse mujagaraye nta gutunganya ibintu ngo mubishyire ku murongo njyewe narindi gukora ibintu mu gikoni hari ibintu narindi koza naho Sonia none yasugira ngo iyi saha aba yabyutse atarabyuka na Sonia nawe mana yanjye aha ubwo rero yongeye ku kazi hano hari umuntu urazana imashini akamesa amatapi kumva mube hafi ntihagire ahantu mujye ngo uhereze amafaranga uri bumuhe hatagira ahantu mujya ataza kubashaka akababura ntaho turi bujye uraza kuyamuhereza ayo ni yayandi nakwemereye murakoze kandi rero muze kugerageza mwibuke muze guteka hakiri kare noneho sibyo sisita turagerageza ariko rero nutakomeza gahunda yo kuzana umukozi ntabwo tuzongera kurya kubera iki tutazongera kurya ese njyewe ni njye wabaye umukozi wa hano mana yanjye none ubwo bizagenda ute nyine uramushaka umukozi uramuzana ariko buriya mwigize ibiki abantu b'inkumi mwitwara nk'abana koko baramutse neza ukunda ububyutse ureba nk'umusinzi wagira ngo ubundi ububyutse iyi saha nawe ujya underebera nawe undi mwana aba yabyutse akora akazi iyo akabyukiye bo ukareba isaha ubyukiye ibiki se wiriwemo nkiza kuri kundeba amafaranga menshi sinanyemerera ni ay'umukozi uri buze gukora hano ni ay'umukozi uri buze gufura amatapi hano ababizi se ko abona yaka amafaranga gusa hari ibindi kwaka amafaranga byo urabishoboye ariko ntabwo washobora gukora akazi nanjye muyampe uyakoze iki umuntu yakoresha umva rwose mujye mugerageza mukore akazi mugatunganye buriya akazi kari ahangaha muba mubona kabavunnye ni akahe hano hari akazi gahari
ariko si nawe njyewe ibyo bintu uba urimo njye ngiye kuzahamagara mama amubwira ko ugiye kuzaza ubwo se mama uzamuhamagara umubwira ngo kiryama mukora iki se ubu se Joy yabyutse ryari nabyutse ryari se wowe ubyutse ryari none ntabwo njye ngiye kuzabibwira mama ntabwo ibintu byose ubwo se usanze uzahamagara mama umubwira ngo wakoze iki ngo Ubwo se- wakoze iki cyatumye ugira uzamuhamagara uzaba uri kumubwira iki ko n'ubundi wowe ntacyo ukora n'ubundi ntacyo umaze hano nta kazi ugiye ku mafaranga ukora nzamuhamagara umva ni ayo mafaranga ushaka niwitwara neza nawe nzayaguha urishimye se ubwo ariyo wayamuhaye ayo yampaye so niba ni ay'abakozi ni ay'umukozi Oya, ni ay'umukozi turayasangira ayanjye bazamatu nawe tuzayagabanya ntayo sibyo? bampaye sawa nyine ubwo wasanga nayamuhaye ntabwo natwe mbizi ntayo ndagushuke ntayo ni ay'umukozi nimugerageza kujya mwitwara neza mugakora akazi neza mukabigenza neza nzanabasohokana ahubwo ibyo uri kumva azadusohokana ukomeze utangire dore simba nabavunishije ibi byose mfashe imirimo sawa basi reka mbe ngiye ku kazi musigare neza Joyce sinakubwiye mwambwiye sawa urabikora okay kugira ideni rya nyir'inzu peti frere baramwirukanye ku ishuri ari hano none na mokashi ibihumbi 3 narindwi kubyishyura ibibazo ndimo kabisa kari guhera amazi Mugosha wowe igihe cyose wanyiranze wari uzi ko ntazakubona ndasabwa ubuntuza bwawe ni igihe cyose utaha amajoro udashaka kumpa amafaranga yanjye amezi abaye angahe ntabwo nagoye piriyafu 8 ibihumbi 60 byanjye ugenda ubundaguza wigize kibundabunda amajoro yose udashaka kumpa amafaranga yanjye urakaraga uruhara wowe dutwara ngatura ntabwo ushobora kumbwira ubusa wowe ugomba kumpa amafaranga yanjye wowe attention nagutimbagura wowe nkakwemeza wowe wa kigabo wowe inzu wamvire mu nzu wampaye inzu yanjye wampaye inzu yanjye please inzu yanjye biri bugaramyemo bigize gute wacunga ngiye kuzuka bundaguza ukaba wagiye ariko ubundi uryamaye ko nkora nzi igihe cyose nkubura bite byawe uryamaye gusanga gabona se wampaye inzu yanjye utekereza 60 wanze kunyishyura by'amezi 3 uri kumva wenda uwayajyanye basi ariko kama inzu yanjye ko nzagutimbura ngiye nzagubita wowe nzakwemeza ngiye kuzaza nzagomba gurinda ngo fate ko turabona uri umugabo mugabo si umugabo no kuvuga ngo kiwe uzi ukuntu simaze he uza amabati wowe wagura hibati uzi imodoka y'amabuye wowe banza umbwire wowe uzi abafunduza abayere wari wagira ibibazo bingana gutyo uze miliyoni ziba zaratakaye umuntu arimo yubaka hasi ubuze ugarama gusa cyumweru kimwe nguhaye pirive zingahe nguhaye pirive zingahe wa kigabo
uko kingana gusa nk'ibibazo byiza ugomba kumpa amafaranga yanjye cyangwa se ukagenza gutya ukampa inzu yanjye si ibyo ngibyo ndasiga nk'umugaje wowe mena amaso uzi ko nta n'ikintu ugira mu cyumba uzi ko neza uri umuti umwe bita umuhanya umuntu nta kamatera aryama ku musambi nawo waboze nta dutebe mu nzu nta gasafuriya nta gasahani wirirwa warabaye maringaringa iringaringa igenda yibundabunda icunganya kijoro ikaza nkayishaka nkayibura ubundi wowe wumva mu mutwe utekereza neza banza ubwira ariko wikubikurutwa wikubikurutwa wumva ubara neza wumva uzakomeza kuba aka gatelefone akanga ndapfa kutwara akangaka ubu se karamare oya bazanyishyura kuri telefone bakwishyura kuri telefone akwishyura kuri telefone n'ukuri kandi wowe wumva utekereza neza wambabariye iminsi 3 niyo nguhaye 1 2 3 ubundi ngusanga ahangaha ngutogezamo nzaza ngufungirane paka nguhezemo narageze aho kwinginze gupfukamye gucishirije bugufi Mana utureberera buri munsi ubuzima tuba turimo ese nibwo ubuzima bagomba kubamo Mana ndakwinginze gusabye imbabazi Mana aho ntaba naracumuye hose nibuze urugendo ngiye gukora rwo gushaka akazi fasha mbona akazi ariko kose gakora gukora bino kazi k'ibirakara kagagenda mbika agaceri ijana 500 ubu buzima ndaburambiwe Mana ndakwinginze sinzi iyo ngiye ariko Mana ugenda imbere ntera intambwe ya mbere fasha mbona akazi ariko kose Mana biteye agahinda kuba nta kintu mfite naho kurara nawe Mana ndagiye kuko sinaguma muri ubu buzima hari n'agatelefone nari nariguriye nakubura gatwa we kisa araduhamagaye Yego. ariko wagiye ugakora kwambara na ekuteri hello ese bimeze bite amakuru y'iminsi sha twari tugukumbuye Umva shari twari tugukumbuye bimeze neza. so wagiye ukamubaza Gusa muravuga wenyine. telefone yanjye Iyawe data shari umeze neza. Umva wabaye akazungu. shara ari bukumbuye aka karumuna kanjye kaba kantesha umutwe ariko wajyure None reka shara ntabwo ari tumuvugishe. kurya neza Umva shari umeze utese. urasa neza umva wabaye umuzungu Sha, sha waduhaye ku mafaranga Sha wageze muri Amerika usa neza. Nizere kuri kubona amanyamerika waduhawe. urasa neza basi sha waduhaye ku mafaranga
ariko sha nanjye ndumva nshaka kuzashaka umushinga muri diaspora uzamukura he yewe data ari kwiyemera ari kukwiyemera data sheri umeze neza sheri ariko sha mukuru wacu nawe yabonye amafaranga ubu ngubu ari hejuru cyane umva natwe azatuzana muri Amerika nanjye mu minsi mike ndaje nkusanga aho ngaho ariko usa neza uzi ko wabaye akazungu we urasa neza warabyibushye cyane urasa n'amafaranga rwose yego pe ese uwo ninde injira urasa n'amafaranga ariko se wakwinjira ukareka gutesha abantu umutwe urasa n'amafaranga yewe yego urasa neza kabisa umva twari tugukumbuye none reba kuntu uduhamagaye turi no kugutekereza we shake si wabaye mwiza cyane bazi sha wabaye akazungu pe yewe urasa na bike byawe byiza ese wabanza ukicara cara nta kibazo ngaho mbwire turabafasha iki ihangane bidakora ndabarogoye ariko nashakaga akazi urashaka akazi ndashaka akazi kariko kose ko mu rugo ukuntu usa ingano yawe urashaka akazi nababishe ndashaka akazi pe ndakeneye cyane sita niba ufata umwanzuro wo muri uru rugo ugutegereza baraguha igisubizo atashye utegerereza hanze urategereza aho ngaho ume wicaye aho ngaho Joe ntumbwire ko ibintu uri gutekereza aribyo ndi gutekereza ahubwo se we uriya musore reba ko ari umusore mwiza w'ibogari none akaba ari gushaka akazi ko mu rugo wikwigiraho umuntu ufite impuhwe ndakuzi ntuzi ikizi cyangwa wamukunze ya ntabwo namukunze ahubwo nyine birantangaje pe erega ntabiba birenze ibaze we umusore mwiza kuriya cyane rwose shaka gusa nyine uriya musore ntabwo ari ku rwego rwanjye ariko nanone shaka uba ari gusaba akazi ko mu rugo ari ibogari nziza kuriya biteye isoni pe ariko Joe uri murumuna wanjye ntituziranye gusa urwego rwawe ni uruhe mutipe mwiza nk'uriya gusa nyine ni mwiza ariko ntabwo njye bari ku rwego rwanjye urwego rwawe ni uruhe mbese ushatse kumva iki reka nigendere reka ndi mukuru aha nzaba mbimenye uramusorera gusa nyine ni mwiza pe ariko kuba ari gusaba akazi ko mu rugo biteye isoni biranababaje